Yes guys, nyita Blaze wa Shine TV, nyita Chaka, nyita Hola, nyita Good Brother. Nkwibutsa, niba uri mushyashya kuri ino chaîne ya Shine TV, ikintu cya mbere nagushishikariza ni ugukora subscribe kugira ngo buri video yose dusize hanze ujye uyibona mu ba mbere, banayisharinga inshuti zabo. Nk'uko mwasomye umutwe w'inkuru rero, tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gukoresha interinete y'ubuntu ikora amasaha 24 kuri 24, nta kiguzi, nta kintu utanze, ibintu byoroshye gusa. Step ya mbere rero w'ikintu urakora, urajya muri Play Store wandikemo Stark VPN. Warajya muri Play Store wandikemo Stark VPN. Ha, ubu nta megabyte mfite, kambanze fungura ako ka application kugira ngo mubibone neza, mbone connection, nanjye niko mba ndi gukoresha. Iyi application nta yindi uzadownloadinga, ni application yitwa Stark VPN, uzahita uyibona mu ibara ritukura nk'uko muri kubibona. Wowe ikintu uzakora, uzahita uza hano kuri custom setting, uzandikamo ari amagambo arimo bimere kuriya bimeze. Nibigera kuriya bizandika saved nk'uko mubibonye, uhita ukanda hano muri ino buto y'umutuku mo hagati, uzategereza, urabibona ni connecting, utegereze hariya hari connecting byandike connected. Ngira ngo murabibona ko network imaze kuboneka, imaze kuba connected. Nkwibutsa, niba uri mushyashya kuri ino chaîne ya Shine TV, kora subscribe maze mbone ko nshyigikiwe nawe. Reka mbere ko wenda njye nko kuri YouTube mbere ku buryo ino VPN ikora neza cyane. Video rwose urareba nta kibazo, urareba ngira ngo murabibona ko yihuta, iri fast, wagira ngo ni 4G cyangwa se 5G. Ngira ngo murabibona, ngira ngo murabibona. Dore nk'iyi channel nayikoze hashize umunsi umwe, ariko reba subscribe ifite. Wakibaza uti ibanga ni irihe? Ibanga rero nta rindi, ni ukungana nkagufasha nawe social media zawe ukazizamura mu gihe gito cyane. Urabona ko mu gihe gito cyane ndaba ndi guhembwa, cyangwa se ushaka na channel yo kugura, ni njye muntu wagufasha nkaguha channel nziza ukoreraho amafaranga kandi ifite abantu bareba video bro. Yes, nyandikira kuri nomero ziri muri description maze turebe ukuntu twahatwika cyangwa se dusaza Afurika. Yari Blaze wa Shine TV. Yes bro, kambanze mbasogongeze. Nzeri YouTube urenze usanzwe ko nukora subscribe, Shine TV iranyatsa, nanjye ntangira gukorera umutungo. Mwumvishe ijwi. Niba naho utarakora sub, kora sub maze hashye koko. Mwumva ijwi. Nigaye nitwa Bosimani. Ya, ngira ngo mwabyumvishe. Am Blaze wa Shine TV, kora subscribe maze hashye koko bro. Musubiza kumfata.